Byange bikunde ntiwigeze kubura kumva umuntu arimo aravuga ati uriya nubwo yita umugabo ariko nanone nta bugabo bw'ubugabo bwiwe urabushaka ukabubura icyo kintu ntabwo wabuze kuba wacyumva kuba umugabo hari ibintu byinshi bagenderaho kuba umugabo ntabwo bireberwa kuba waravutse uri umugabo gusa oya hari ibindi bindi birenze ibyo ngibyo kandi ibyo ngibyo nabyo ubufite kubikurikirana ukareba kimwe kuri kimwe uko bigenda bihererekanya ariko nanone ntibibuza bamwe kubyirengagiza bagahitamo nyine kugenda mu nzira zibabuza kuba baba bagabo ariko se mu byukuri ibyo bintu babikwiye hari ibikorwa rwose umusore akora cyangwa se umuntu wari we wese akora ugahita uvuga ati uno muntu yabazi neza ko ari umugabo kandi mu byukuri ugasanga uwo nguri muri amikora nanone ntabwo azi ko rimwe na rimwe ibyo bikorwa biribuze kuba byatuma abantu uburyo bamufataga bihita bihinduka bugatangira kumufata mu yindi kote ndetse agatangira kumufata mu buryo atari bwo cyangwa se mu buryo atishimiye kuba yafatwamo ikintu wakibaza ibyo bikorwa ni ibihe ese ni gute umuntu yabyirinda ibyo ngibyo nabyo byadusabira kubikorera ikiganiro cyabyo ariko no musi tujye kuba twareba ibimenyetso bishobora kuba byakwereka ko uri umugabo wa nyawo kandi ukaba uri umugabo ushikamye nimba uzi neza kuri umusore cyangwa se nimba uzi neza kuri umugabo nanone ube hafi kugira ngo wumve ibyo ngiye kuba nakubwira udasanga nawe urimo urabarirwa muri ba bandi bafatwa nk'aho ari abagabo ariko mu by'ukuri atari abagabo ibikorwa byawe bituma abantu babaca amazi nanone rero wumve neza nimba hari bimwe udafite ubyadapte kubera ko ibi nibyo bikwiye kuba byaranga umugabo wa nyawe murakaza neza rero ikiganiro bakitisi n'abantu naho ngi gutegura ndetse nkana kugeza nk'ibisanzwe ni Oliver Regra nimuri mushyashya ntibibagirwe ngo ugende udakoze subscribe nimumaze kwikora ubumbi kubwiye murakaza neza mu muryango mugari w'isi n'abantu muryango utazigira wicuza kuba waratwiyunzeho ngo utujoininge murakaza neza ikintu cya mbere buriya kiranga umugabo wa nyawe ibintu abantu bamwitezeho byose abishyira ku ruhande rejecting expectation birumvikana ibyo abantu biteze ko ari byo azakora uwo mugabo ntabwo ari byo akora ati ngo wabimeze biterekaze gusobanurire neza ubyumve byange bikore ntiwigeze kubura kumva umuntu wita alpha male n'undi bita beta male alpha male ni wa wundi uba uri top cyane wa mugabo uburenze abantu ufite imitekerereze nanone irenze iy'abandi kandi akaba ari hejuru abangaba icyo bakora bayobora ariko bakoresheje imyitwarire yabo imitekerereze yabo n'amajwi yabo ugasanga abandi bose barimo baragenda bakurikiza ibyo abo bantu bita alpha male barimo barakora cyangwa se abagabo nyine bari hejuru babandi bakabiri twise beta male ni abagabo ubusanga iteka ryose bari hasi bakunda kuba bayoborwa ba bantu bumva neza ko nyine baba bari insecure batishimira uburyo bameze kandi bagendera ku byifuzo by'abandi bantu akenshi cyane ubusanga ari ba bagabo ubusanga nyine ibitekerezo byabo n'imishinga yabo ari migufi cyane ni ba bandi uzaza usanga nibagera mu bibazo cyangwa se nibagera mu makimbirane bazahunga bigendere ntibabashe kuba bakicara ngo bahangane n'ayo makimbirane abo nibo bita beta male ya umugabo wa nyawe urenza abandi ntabwo uzamubona arimo ari influencingwa n'uburyo yambaye cyangwa se uburyo avuga cyangwa se ibindi bikorwa oya uwo mugabo abatandukanye uzitegereze abakire bose uzareba abantu nyine bari hejuru bari dop akenshi cyane uzasanga imyambarire yabo imivugire yabo itandukanye n'iy'abandi bandi uzitegereze buriya muri sosiyete uburyo imeze hari abagabo cyangwa se hari abantu baba bafite imyambarire ugasanga nibo bavumbura imyambarire bambara neza mbega ni abatsaperi muri make ariko nanone hakaba hari n'abandi bariho bakopiya uburyo ba bandi bambara kwa kundi usanga hari abantu bajya kwamamaza imyenda nyine bakanyura ku byamamare cyangwa se ku bantu baba celebrity bakayambara bamara kuba bayambara abandi bantu baciriritse cyangwa se babandi bari munsi bagatangira kwigana uburyo ba bandi bambara nabo bakambara nkabo birumvikana barimo baragendera kuri influence mbega barimo baragendera kuri expectation cyangwa se bakeneye ibyo abandi bantu babatezeho aribyo bari buze kuba babaha ariko abakire bo bitandukanye uzitegereza urebe uzarebe nimba his excellence wacu Paul Kagame cyangwa se urebe abandi bantu bose barenze nimba uzababona bambaye ibintu bya brandi nubona babyambaye wenda nawe uzabyambare ni ukubera iki n'abagabo ba nyabo bazi igisobanuro cyo kuba umugabo akenshi cyane buriya abantu bambara ibintu by'amabrandi ni uko bashaka ngo babone icyubahiro kinyuze muri ayo mabrandi ariko mu by'ukuri umugabo wa nyawe ntabwo icyubahiro kiwe ntabwo icyubahiro cyo kizanyura muri brandi z'imyenda cyangwa se mu bindi oya azambara ibyo agomba kuba yakambara kandi bimuhesheje agaciro bituma asa neza ibindi bindi byoho bizaza kubera ko nyine arabikwiye n'umugabo wa nyawe ariko bitandukanye na ba bandi bo bumva neza ko icyubahiro cyabo kigomba kuva mu mabrandi come on
kuba umugabo ntabwo biri muri brand, ntabwo biri mu myenda wambaye, kuba umugabo biri mu mitekerereze yawe n'ibikorwa byawe. Nukubera iki se bimeze gutya? Buriya abagabo banyabo cyangwa se umugabo uzi icyo akeneye ntabwo yitaye ku by'abantu bari buze kuba bamutekereza mu myambarire yiwe cyangwa se mu bindi. Oya, as long as abantu be bameze neza, as long as ibintu bye bimeze neza, societe se iramubwira iki? Buriya ntugahaze societe ngo usange uri muri sonzesha. Oya, ibyo bintu ntuzigere na rimwe ukora iryo kosa. Niwitegereza ukabona uburyo societe ishaka kugutwaramo ntabwo urimo uragendana nayo, ukabona ufite uburyo ukoramo ibintu byawe, ujye umenye neza ko uri umugabo wa nyawo. Ikintu cya kabiri, buri umugabo wa nyawo, buri abagabo ba nyabo ndetse bazi ibyo bashaka, ntabwo baza bata amafaranga yabo ku bintu. Ariko nanone ibyo bintu ukabona ntabwo bikwiye kuba byatabwa amafaranga. Reka nkubaze, hari igihe usanga umuntu arimo arabaho mu nzu ihenze pe, irenze ubushobozi bwe no kuba yayibamo, ariko mu by'ukuri wakitegereza lifestyle yiwe ukabona n'ubundi ntaho itandukaniye n'iy'abandi, mbega nyine ari mwiyonzi kugira ngo akange abantu, ariko mu by'ukuri nta kindi kindi kiri inyuma. Cyangwa se ugasanga agenda mu modoka irenze, ariko nanone iyo modoka akenshi cyane ibiparitse akitegera moto. Ibyo ni ibikwereka neza ko yipashe muremure nyine. Umugabo wa nyawe rero ntabwo akora ibyo ngibyo. Umugabo wa nyawe aravuga ati okay, ngiye kwigurira ka gikeri, nubwo kagura macye ariko nanone nzabasha kukabonera essence, uzajya ukambonamo none azakambona mwejo, ntabwo uzambona muri gikeri yanjye ngo ejo wongere umbone nteze moto. Abagabo ba nyawe nuko batekereza, bitandukanye na babagabo baciriritse cyangwa se babagabo twita neza ko basanzwe nta gishya. Abagabo baciriritse batekereza neza ko kugira ibintu bihenze, imodoka zihenze, imyenda ihenze y'amabrandi ari byo zizatuma abantu babashaka nyine baba desirable cyangwa se baba attractive, mbega ari byo bibaha confidence. Ariko reka ngira ikintu kimwe nkubwira, buriya nubigira ibyo bintu yego bizakurura abantu, ariko nanone nabo baza, ariko nanone nabo bizakurura ni babandi nyine bakururwa n'ibyo ngibyo babandi baciriritse. Nta mugore wa nyawe cyangwa se nta mukobwa wa nyawe uzi icyo akeneye uzakururwa n'imodoka yawe, ariko imodoka iyo iparitse utagendamo buri munsi uyigurira essence rimwe, kubera ko uba ufite ubwoba uhora utega moto kandi ufite imodoka. Nimba waraguze imodoka nuko nyine wabasha kuyafodinga, wikora ibintu uri muri hima cyangwa se wikora ibintu kugira ngo abantu bakubone, kora ibintu kuko bikwiye. Niyo mpamvu buriya uzabona abakire cyangwa se abagabo bafite amafaranga yabo bakora ibyo bashaka n'igihe bagishakiye, nibwo uzabona arimo aritwarira imodoka rwose idasamaje, ugasanga arimo aritwarira Toyota Corolla, ukabona rwose it's okay, akabona arabyishimiye. Ariko nanone wareba ku rundi ruhande ukabona umukozi akoresha we arimo aratwara imodoka irenze yiwe, kandi mu by'ukuri bosi warimo aritwarira Toyota. Ibyo bintu bitegerezaho kabiri, none se kucya kwishyura bivuze neza ko abuze amafaranga kugura iyo ngiyo? Ahubwo we nuko azi neza ko ibimushimisha ntabwo ari ibihenze, ahubwo ni ibikora ikigomba kuba cyakorwa. Abakiri ikintu bazi ndetse basobanukiwe, bazi neza ko buriya imitungo ntabwo aricyo kizatuma sosiyete iguha agaciro. Imitungo yawe udafitiye ububasha ntabwo ari izatuma abantu bakubonamo ubukire, n'ubundi uzabakanga mu iyo minsi wayiguze. Ariko nanone nibabona uri gutega moto kandi ufite imodoka, imitekerereze izahinduka, bazahindura uburyo bakuvugaga. Rero abakire ntabwo ibyo ngibyo babyitaho, bakora ibyo babona neza ko nyine bigomba kuba byakorwa. Nubona umukire yafashe umwanzuro wo kugura imodoka ihenze, ujye umenye neza ko amafaranga yiwe arenze nayo amaze kuba yagera ku kigero kiri hejuru cyane. Ikintu cya gatatu buriya kiranga umugabo wa nyawe ni ikintu bita self management cyangwa se kumenya kwikontrola no gukontrola ibyawe. Iki kintu iyo uri umugabo ukaba utagifite biragoye cyane pe, kubera ko umugabo utazi kwikontrola nanone haba harimo ikindi kintu kitameze neza. Aba ni babagabo uba usanga nyine bafite uburyo bakemuramo ibibazo byabo, kandi bazi uburyo bikontrola, bazi uburyo ibibazo babigendera kure. Ibibazo byawe nimba utazi kubikemura, nimba utazi uburyo ujyanamo ibintu nyine, ugasanga uri muri isanga mu makosa utakabaye wisangamo, biba bigoye cyane. Kandi niryo kosa uba urimo urakora, ugomba kwiga neza ko ibyawe ni ibyawe kandi uburyo ugomba kubikora nanone biri mu maboko yawe. Nuvuga ati rero ibi bintu ngiye kubireka cyangwa se mbirekere uno muntu, bizakugora cyane kubera ko nanone nyine tutakikorera cyangwa se tutabasha kwikorera, wikumva neza ko hari undi muntu uzajya gukorera. Niba utazi gukontrola amakosa yawe cyangwa se ibintu byawe urimo uragenda unyuramo, nanone bizakugora cyane nyine kubera ko niko wabishatse. Nimba uri umugabo jya umenye neza nyine kuri umugabo, kandi umenye neza ko ugomba kwikontrola ibyo ugomba gukora, nanone bigomba kuba biri mu biganza byawe, ntukemere neza ko ugendera mu mujyo w'abandi. Ikintu cya kane buriya kiranga buri mugabo wese ni ikintu bita mysterious privacy, mbega amabanga y'ibintu bidasobanutse. Buriya abagabo bose aho bava bakagera
hari ibintu babumva neza ko bitasohoka mu kanwa kabo cyangwa se ngo bagire ibintu bavuga yaba kuri bo cyangwa se kuri bagenzi babo yewe no ku bandi bantu babonye nuko bera iki barabizi neza ko buri jambo ryose giye gusohora mu kanwa kawe iryo jambo ntabwo buri soye gusa ahubwo rirana gushepinga ritari kwerekana neza ukuri kenshi cyane uzitegereze hari umugabo ukunda kuba wavuga ati uriya mugabo ngo agira amabanga mbega hari ibintu ahisha kandi bidakwiye kuba byahishwa no kubera iki nuko nyine azi neza ko demo avuga ibidakenewe demo abantu batangiye kuba bamubona muri ya sura y'ibidakenewe kandi ntabwo ariko abikeneye suko bataba bafite ibyo kuvuga babifite yewe na byinshi cyane ariko nanone bakabona bitari ngombwa ko babishyaringa ntabwo buri cyose wagishyira hanze ngo nokumva neza kushaka kugikira hanze icyo ushatse kuvuga ntabwo ubugomba ko wakivuga umugabo wese ntabwo abaguye kwamamaza ibyo yagezeho cyangwa se kwamamaza bimwe bitari ngombwa oya umugabo agomba kugira ibanga akamenya ibyo avuga n'ibyo atagomba kuba yavuga kintu cya gatanu buriya umugabo wa nyawe agomba kuba ari hambo Birababaza cyane kuba uri umugabo ariko nanone abantu bose bagutinya ukabubona nta muntu n'umwe waza kukuvugisha mbega utazi ibibazo by'abantu muri kumwe reka ngira ikintu kimwe nkubwira uko wakumva neza kushaka kuba watinywa n'abantu ujye wibuka ko n'ubundi uri muraba mu bantu yego reka kwimenyereza abantu ariko nanone bahambo hari uburyo ushobora kuba wakoresha abantu bakakwisanzuraho mukavugana ariko nanone batagutinye Akenshi cyane uzitegereze abagabo nk'aba ngaba iyo bari bonyine mbega nyine iyo bari ahantu bibasaba kuba bari bonyine baba batuje kandi ibyo babikora neza ariko nanone bakisanga muri sosiyete y'abantu benshi ugasanga bari powerful ndetse n'abayobozi beza kubera iki baza agaciro nyine ko kubana n'abantu iyo utaramenye neza ko ugomba kubana n'abantu neza uburi mu mazi abira kubera ko Icyo turimo turadiringa nacyo n'abantu turi mu bantu ibyo dukora byose tubikorera abantu nimba utaramenye agaciro k'abantu uri mu mazi abira kubera ko nawe nyine bizakugora gutera imbere nta muntu ujya utera imbere atarabasha ko yamenya agaciro k'abantu kubera ko abantu nibo batuma dutera imbere nanone abantu badahari ntacyo twaba turimo turakora ntawe twaba turimo turakorera cyo dukorera n'abantu ikintu cya gatandatu buriya umugabo wa nyawe watandukaneho n'undi muntu aba yigenga aba ari independent Buri kintu bita kwigenga ni ikintu kigari cyane kuruta kubitekereza. Ibyo utaraba uwo kwigenga ubu gifite urugendo rurerure. Umugabo wa nyawe abagomba kwigenga kubera ko nanone abagomba gukora ibintu mu buryo bwiwe kandi akabijyana mu nzira yumva neza ko abishakamo. Tari ukumva neza ko agomba kugenda mu buryo nk'ubw'abandi cyangwa se agomba kugenda mu nzira nk'iy'abandi. Oya, nta muntu n'umwe uzigera ugengwa n'undi ngo uvuge ngo uwo muntu afite ubwigenge buhagije gute ukigengwa n'abandi. Rero ugomba gushaka uburyo ugomba kwigenga mu buzima bwawe numara kuba wabona ubwo buryo cyangwa se numara kuba wabona izo nzira z'uburyo ugomba kwigengamo icyo gihe kizaba ari igihe cyanya cyo kugira ngo utangire kuba watera imbere ariko nanone mu gihe nyine uri muri genga nta mugabo ugomba kugengwa n'undi nimba uri umugabo jya wibuka neza ko uri umugabo kandi ugomba kwigenga mu bikorwa byawe bya buri munsi ikintu cya karindwi buriya kiranga umugabo wa nyawe ni lifestyle ubuzima bwiwe buriya nimba uri umugabo ukaba ufite ubuzima bwawe ubamo ubwo buzima bwawe ubamo ugomba kubukuza kandi ukabukunda nyine kubera ko n'ubuzima bwawe nta n'icyo wabuhinduraho ikibabaje rero abasore benshi n'abagabo benshi mw'iminsi bataye ubugabo akenshi cyane ubusanga imibereho yabo barimo barashaka kuyidedicatingira ku bandi akavuga ati okay nimba uno muntu aba yistayire cyangwa se nimba uyu mustari wahangaha abaho gutya nanjye ngiye kuba nabaho gutya Come on ibyo bintu nibyo ukeneye ukeneye ibirenze ibyo ngibyo ukeneye kuba ubuzima bwawe nk'umuntu w'umugabo lifestyle yawe ntabwo igomba ko yakinfluencingwa n'undi ntabwo lifestyle yawe igomba ko yagirwamo uruhare n'undi uwo ari we wese kubera ko undi uwo ari we wese ntabwo ari wowe brother ujye ubyibuka rutine z'undi muntu cyangwa se ibyo undi muntu akunda kuba yakora buri munsi n'akamenyero kiwe ujye ubyigira ariko nanone ntukumve neza ko ugomba ko wahinduka ngo umere nk'uwo muntu ntabwo waba nk'uwo muntu ashobora kuba yakubwira ibyo yagiye akora wenda ukaba inspired n'ibyo ngibyo ariko nanone ntabwo uzafata byose ngo ubikopiye ubivane mu buzima bwiwe ubishyire mu bwawe kubera ko ntabwo byakunda mutandukanye ubuzima buri mugabo wa nyawe uzi neza ko ari umugabo ikintu kibi kizamubaho ni ukubona arimo arabaho ubuzima ariko ubuzima burimo burinfluencingwa n'abandi ubuzima atishimiye kuba yabamo umugabo wa nyawe yagakwiye gukora ibyo ashaka gukora kandi akabikorera igihe cya nyacyo yumva neza ko ashaka kuba yabikorera apana kuba kinfluencingwa n'undi uwo ari we wese
buriya abagabo bose cyangwa se umugabo wese wanyawe hava akagera abayiha agaciro cyangwa se aha agaciro uburyo ameze kuruta ikindi cyari cyo cyose. Ntanarimwe uzigira ubona umugabo wanyawe agerageza guhindura ubuzima bwiwe kugira ngo agire abandi bandi aribuze ko yashimisha. Never. Ikindi cyamunane buriya kiranga umugabo wanyawe abagomba kugira confidence mu bikorwa byiwe. Biragoye cyane ko uzigera ukora ikintu cyiza ariko nanone ukaba udafite confidence mu kintu wakoze. Buriya nubwo ikintu cyaba giciriritse ariko nanone icyo kintu mu gihe wagikoze ari cyawe uri umugabo wanyawe ugomba kuvuga ati iki kintu nagikoze kandi ukagira agaciro gikwiye. Ibyo bintu bizatuma ba boosting usange buri bikorwa byawe byose bigiye kure kubera iki bizira mu bikorwa byawe kandi bumva neza ko icyo bakoze bagishyize amaboko baba bagikoze neza nta n'ikindi kindi gishobora kuba cyarenga icyo ngicyo. Mugiye wumva neza ko ukeneye gusatisfyinga cyangwa se guhaza ibyifuzo byawe n'uburyo wiyumva nta wundi wundi ugomba guhariza ibyifuzo byiwe kandi ibyo bintu ukabigiramo confidence icyo gihe uzaba uri umugabo wanyawe. Ikintu cya cumi buriya kizaranga umugabo wanyawe buriya umugabo wanyawe ntabwo ajya abeshya. Biragoye cyane ko uzigera ubona umugabo ushaka kugera iyo ashaka kugera ngo yishyireho ibintu byo kubeshya. Niwumva neza ko ugomba kubeshya ndakubwiza ukuri ko ubuzima bwawe uzaba urimo urabwangiza kubera ko ntabwo ukwiye kuba wabeshya. Kubeshya byangiza ibintu byinshi, hari ukwangiza uburyo abantu bakubonaga, hari ukwangiza confidence nawe ubwawe wigiriraga. Abantu bose nibamara ko bamenya neza kubeshya ibintu ntabwo bizigira bikugendekera neza kubera ko nyine abantu bazajya bakubona muri ya sura yo kubeshya kuko bari buze ko bakubona mu bindi bindi. Uzajya ubona utangiye kuba wakuza ingeso zo kubeshya cyangwa se urimo uragenda ubeshya gake gake nushaka ujye witekerezaho kubera ko ushobora kuba ugiye kwangiza byinshi cyane kuri wowe. Nta mugabo wanyawe ubeshya, nta mugabo wanyawe ubeshya ko byamera kose kubera ko nyine biba bizakugiraho ingaruka kandi zitari nziza kandi zikaba kuri wowe. Rero kugira ngo ubeshye byaruta cyane ukicicikira kubera ko kubeshya ntabwo ari ikintu wakishimira kuba wagira ubuzima bwawe cyangwa se ngo abantu abe aricyo bakumenyaho kuri umubeshyi. Uzirinde icyo kintu ku giciro icyo ari cyo cyose bigomba kuba byagusaba. Ujye witondera buri gikorwa cyose ugiye gukora, ujye witondera buri jambo ryose ugiye kuba wakora kuko iryo jambo rishobora kuba ryaguhindurira ubuzima cyangwa se ritaguhindurira ubuzima rikakujugunya mu rwobo utazigira wikuramo kubera ko nanone nimba uri umugabo ugomba kugira confidence nk'iz'abagabo ugakora ibikwiye kuba byakorwa na buri mugabo. Naho nimba bitari ibyo ngibyo ndakubwiza ukuri ko urimo urakora ibintu kandi bizakugaruka ahazaza. Rero biba byiza cyane kwitondera buri gikorwa cyose ugiye kuba wakora kubera ko nanone abari we kizagiraho ingaruka. Umugabo wanyawe aba agomba kumenya icyo agomba gukora n'igihe agomba kuba yagikorera, bitari ibyo ngibyo bizakugiraho ingaruka kuri wowe. Ibyo bintu maze kukubwira witegereze neza urebe mu nyine nusanga koko nawe uri umugabo wiha agaciro kandi ukomereza aho ngaho. Nanone nusanga hari ibyo urimo urakora bitandukanye cyane n'ibyo ngibyo utangire uhindure imibereho cyangwa se uhindure uburyo wakoragamo ibintu kubera ko bishobora kuba byazakugaruka mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Mwakoze cyane kubana nanjye ikiganiro bakita isi n'abantu, nawe ngiye gutegura ndetse nkanakugezaho The Oliver Regra.